Hello, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza kandi n'abatameze neza mwihangane, Imana iborohereze ibibakomereye kandi ibahe n'ibyo mushaka bituma mutamera neza. Kandi n'abameze neza, Imana ibakomereze ibyo byishimo byanyu. Guys, rero uyu munsi nagira ngo nganire n'ababyeyi, ndagira ngo tuvuge ku kintu cyo kuryamisha umwana akaryama ijoro ryose, akabyuka mu gitondo kandi akaryama wenyine. Ngo ngiye kubabwira amayeri umwana umubyeyi ashobora gukoresha ku bana banze kuva mu cyumba, cyangwa abana baba bashaka kurarana n'ababyeyi, nyine abana batashaka kurara bonyine. Ikintu mukorera nibyo ngiye kubabwira, kandi akaryama ijoro ryose. Ikintu cya mbere rero ni ukumenyereza umwana kuryama yose, ukamumenya kandi amazi ashyushye. Iyo agiye kujya kuryama ukabanza ukamwoza neza amazi ashyushye, ukamusiga igikotoro, ngo nyine abisiga igikotoro, ukamusiga igikotoro, wamara kumusiga igikotoro ukamugaburira, wowe ukamugaburira, ukamakinga sure ko ari wowe umwigabuririye ariyo ahaze, kuko ababyeyi iyo utagaburiye umwana nyine ntabwo uba uzi neza niba yahaze. Ukamwigaburirira ukamenya ko ahaze, waba utanabishoboye uwo muntu wamugaburiye nyine ukaba ubizi neza ko yariye yahaze. Ubundi ukagena amasaha yo kuryama ahoraho, nimba ari saa 2, niba ari saa 1:30, saa 1, ukamenya ngo niyo masaha yo kuryama ahoraho, ujye yo kuryama, ubwo niyo masaha ahoraho. Ikindi kintu, ahantu aryama, nimba aryama mu cyumba cye, ntukamwohereze kuryama wenyine. Ntukamwohereze kuryama wenyine ngo wowe wisigare muri salo. Uramufata ukamujyana mu cyumba, nimba aryamye ukamwicara iruhande akabanza agasinzira. Ushobora kumusomera ibitabo, ukaba uri kumusomera igitabo aryamye, akaryama yumva iyo nkuru yo mu gitabo cyangwa ibiki, agasinzira. Arasinzira pe, arasinzira rwose akaruhuka neza. Cyangwa ukamakinga sure ko umwicaye iruhande nyine niba utamusomera n'icyo gitabo. Ikindi nyine ntakajya aryama wenyine, ntakajya nyine asinzira ari wenyine, umwicara iruhande nyine paka asinziriye, ukagenda wimura ibyicaro. Ikindi kintu ni ugutangira kumuba hafi aryamye, nimba aryamye akicura, nimba yicuye ntagasanga ari wenyine, nyine wowe uragerageza n'iyo wajya ujyayo kumureba nyine ukagenda ukabigena, nimba ari isaha 1 ukajya kumureba ukamwicara iruhande nk'iminota 10 kugira ngo urebe iyo yicaye agasanga uhari yumva afite umutekano, araryama agasinzira. Ikindi nimba arize, ni kwa kundi umwana arira nijoro, ntutegereze ko ahogora, genda umurebe, urebe ikimurejeje, umubaze n'icyo ashaka. Numara kandi kumureba ntumutere ngo umujyane mu cyumba ngo nuko yanze guceceka. Iyo umutera ukamujyana mu cyumba ahita abona ko iyo aryamye wenyine akarira uza ukamujyana, bigatuma ahora yiriza. Rero wowe iyo arize uramwihorera, uragenda ukamureba ukamuhoza, ariko ntabwo umutera ngo umujyane mu cyumba. Icyo ngicyo nacyo ni ikintu ukora. Ikindi ni ukumufata ukamuha igipupe, ukamuha igipupe bakajya bararana, ntarare wenyine, ukamubwira ko iyo ari inshuti ye bagomba kurarana, bagomba kurarana bakaba nyine ntiyumve ko ari wenyine, akarara afite igipupe, arara yumva atari wenyine. Ikindi kintu rero ni ukumenyereza umwana kwisinziriza. Ntumumenyereze kujya umuheka kugira ngo abone gusinzira cyangwa ngo ugende umubikire. Mumenyereze ko wenda ushobora gufata intebe nk'uko nabivuze, ukagenda ukamwicara iruhande aryamye, ariko ntumwereke ko agomba gusinzira kuko uhari. We agomba kwisinziriza, ukamwohereza mu buriri, ubwo akaba arimo aryamye akaza gusinzira. Nabyo ni byiza, birafasha. Iyo yisinzirije asinzirana amahoro, nta gikuba cyo kuvuga ngo bari bampetse none barandyamishije, kuko ntekereza ko n'abana batekereza nyine baba babyumva. Ikindi kintu nacyo gituma amenyera kuryama wenyine cyangwa akanamenyera uburiri bwe, nimba aryama muri berceau cyangwa aryama ku buriri, uramufata mu gihe uri wenda ugagena uburyo uri muri icyo cyumba nawe araba ahari, akajya muri iyo berceau agakiniramo nyine akayimenyera, kuko abana benshi njya numva ngo banga berceau nyine, umushyiramo ukagira ngo umushize mu. Mu muriro umushyiramo ukagira ngo umushyize mu muriro, akayanga. Rero wowe ikintu ukora kugira ngo ayimenyere, ushobora gushyiramo ibikinisho bye, wamara kubishyiramo ukamwicazamo nawe uhari nyine, urimo utwawe aho ngaho, ukamushyiramo. Iyo rero akomeza akiniramo, agera akamenyera, akabona ari ahantu hasanzwe. Wanamubwira kujya kuryama ntahatinye nyine, ntabone ko ajya muri berceau ari uko agiye kuryama gusa, ukabona ko ahakinira. Niyo rero umwohereje kuryama, aba ari aho agashiduka yasinziriye. Ngayo nguko, nibyo ngibyo nari nabageneye uyu munsi. Turi kumwe no mu bindi biganiro bikurikira, kandi nimba uri mushyashya, ugerageze ukore subscribe kugira ngo n'ibindi byiza bigende biza. Ndabashimiye rero kandi ndabakunda, murakoze.